Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje gerageza vuba wihute uduye subscribe turayikunda cyane kuko nicyo twiyemeje kandi uko byagenda kose tuba tugomba kuyibona kugira ngo dukore neza twishimye nusoza kuyiduha uhita ukanda naho ngaho kunzogera kugira ngo ujye wa mbere mu kwibonera amakuru atari ivumbi mwaje tukugezaho buri kanya turihuse cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigize haya makuru aba perezida babiri barahuye ku munsi wejo bamena ikintu cyitwa umuceri wao kugira bamena amabanga ninkubwira gutyo ujye wumva ibyo nshatse kukubwira ngo biki uyu ni perezida wa Hangari ndetse na perezida wa Serbia perezida wa Hangari yitwa Viktor Orban hanyuma uyu ngo yakitwa Alexander Vukiki abanga wa Serbia aba bagabo barahuye baraganira mu kujya kuganira bose murabizi ko uyu ngo yitwa Viktor Orban wa Hangari ni umunyamuryango wa Otan noneho mu guhura no uyu ngo wa Serbia yamumeneye umuceri amubwira amabanga akomeye cyane uyu mugabo Viktor Orban ntabangagira yabyize gutya amena ikintu kitwa umuceri avuga amabanga yose ya Otan ndetse avuga n'ukuntu bamusabye kuba ashobora ayashoza intambara ku gihugu cya Serbia harahiye koko ntuje kure reka nze mbigusobanurire jyewe narababwiye nti ku makuru ndaroze numba wiyaminiya ukabuze ko washobora kunkurikira mu makuru uzazo bimbwira cyangwa umpamagare nomero yanjye baho ngaho kuri WhatsApp kuri televiziyo umbwira uti jyewe ndiyaminiya ubundi tuzarebe ukuntu wandusha amakuru twihute cyane reka tujye tubanze twakira abantu badukurikiranye muri Afrika hariyo abantu bari muri Nigeria hari abari hano muri South Africa kwa Muswati ndetse na Cote d'Ivoire Senegal tukomeje cyane no muri Chad Guinea aho hantu hose hari abanyarwanda tutibagiwe Cairo muri Misiri ndetse muri Maroc tutanibagiwe na hano Addis Ababa muri Ethiopia hanyuma tugahita twihuta cyane tukanareba no muri no mu bindi bihugu bitandukanye nka Mozambique ndetse na Zambia ndabizumba mwagize ngo nabibagiwe ariko ntabwo bijya bibaho ndetse ko jyewe nshobora kwibagirwa kuba nabaha ikaze niba muri Tanzania Kenya Uganda mu Burundi ndetse no muri Congo mutwumva gatanu kuri gatanu tubaha ikaze reka nihute njye mu mabanga y'abantu bagabo wa Serbia ndetse n'uwa Hungary uyu ni Viktor Orban ubwo bari kuri hoteli yitwa Abonisian Hotel niho bari baje guhurira noneho barimo bagira ngo baganire uyu nguyu wa Serbia n'uyu nguyu wa Hungary mu biganiro bagize babanje kuvuga ku ntambara ya Ukraine ndetse bakomeza kugenda bayivugaho uyu Viktor Orban avuga yuko byanze bikunze we atayigeze ashaka kuyivangamo kube nubwo ari umunyamuryango wa Otan uyu nguyu Alexandra uyu nguyu wa Serbia aramubwira atari kwa mugabo we ufunga umutima kandi koko ikigaragara sintekereza ukuntu ushobora kuba uri umunyamuryango wa Otan abandi bakirirwa batanga imbunda ndetse ikindi cya kabiri bagaragaza ko bashyigikira Ukraine wowe ukabura aho ngaho cyatsa waranze kubafasha wa mugabo we wizera iki uyu mugabo abanza guseka iki kikirya ikinini kiryarya cyane cyitwa Viktor Orban ubwo cyahise kimubwira nge kibwira uyu nguyu wa Serbia kiramubwira giti jyewe nta mpamvu nabonaga ishobora gutuma najya kwivanga mu ntambara ya Ukraine byanze bikunze nge barabimbwiye ndetse banambaza n'uruhande magazo ndabwiye ku ruhande rw'u Burusiya ati rwose nabonaga ari byo ngomba kubasubiza kuko nta kintu upfa na Putin ikindi cya kabiri nta n'impamvu yashobora gutuma nge nivanga muri ibyo bibazo byabo izo ni inyungu z'abazungu na Ukraine kwebwe nukubera iki dushobora kujya muri ibyo bibazo uyu nguyu yari kubwira ni Alexandria Vokik nawe nubwo ari aho ngaho nawe nta ruhande yigeze agaragariza yenda ko rwa rw'u Burusiya cyangwa rwa Ukraine
kugaragaza ko yenda afite uruhande ariho atashobora kuvaho gusa mu busanzwe iyi Serbia ndetse n'uyu muyobozi wayo Alexandre n'abantu bamaze igihe kinini ari abantu b'inshuti cyane na Putin ikindi cya kabiri ibihugu Uburusiya ndetse na Serbia bafitanye amateka akomeye cyane yaturuka mu ntambara y'isi ibi ni bimwe nagiye mbabwira niba uri mushya hano ukaba utarigeze ukurikirana iby'iki gihugu cya Serbia ndetse na n'Uburusiya waratakaye cyane ariko ubutaha n'inkuru ibindi nizaba ndi gusoma amakuru naramutse neza zongera mbigusubiriremo ubanze ubimenye gusa ikintu ugomba kumenya iki gihugu cya Serbia nicyo gihugu cyabanjije kuva isi yabaho cyabanjije kubamo intambara y'isi no kuvuga intambara y'isi yagiye kuba ihereye muri kino gihugu cya Serbia rero ubwo intambara y'isi yabaga no kuvuga ngo cyatabawe n'Uburusiya bafitanye amateka menshi niyo mpamvu utashobora gusanga iki gihugu gishobora gufatira ibihano igihugu cya Serbia kwihute noneho turebe icyo Victor Orban ibanga yameneye mugenzi we ndetse uyu mugabo akifata ku mutwe akumirwa mu 1999 1999 uyu mugabo Victor Orban nibwo yari amaze kuzuza umwaka agiye ku butegetsi kuva icyo giye kugeza n'ubu ubutegetsi aburyamyeho yabusinziriyeho nta nubwo banamunyeganyeza ngo mubwire uti va ku butegetsi ngabashobora kukwemerera tekereza kuva muri 1998 kugeza up to now ukiri gutegeka iki gihugu cya Hangar rero yari akigera mu butegetsi niba ntibeshye cyangwa se nkurikije ukuntu ndi kubisoma muri icyo gihe na Bill Clinton nawe wategekaga muri icyo gihe uyu mugabo yamenye umuceri abwira Victor Orban Victor Orban yabwiye Alexandre Vokiki aramubwira ati muri kino gihe muri 1999 abanyamerika bansabye gutera igihugu cyawe bansaba gutera igihugu cyawe barambwira bati wowe ubwo uri mu muryango wa Otan kandi tukaba dushaka kugira ngo turebe ukuntu twashobora kwigarurira bino bihugu byose bizungurutse Uburusiya wewe uramutse uteye iki gihugu cya Serbia byanze bikunze umurusi azamera amababa aze yinjire muri iyi ntambara namara kwinjira muri iyi ntambara Otan yose izahita ihaguruka izigufashe ariko cyane cyane icyo abarusi icy'abanyamerika bashakaga ko ubundi imbarutso ituruka kuri Hangar noneho yaturuka kuri Hangar kandi nta n'ikintu mu by'ukuri ngo cyabonekaga babonaga bari burwanire noneho aba Otan bagahita baza bagatangira kubwira imiryango y'abibumbye yuko igihugu cy'Uburusiya gikomeje gutesha umutekano mukeya mu myengero za mbega mu karere barimo ndetse bakaba bashobora guprofitiramo kuba bazana imbunda muri bino bihugu byegeranye n'Uburusiya ikindi cya kabiri n'ibindi bihugu bakagenda babyigaruriza babishira mu muryango wa Otan uyu mugabo yavuze ati je barabimbwiye ariko umbabarire kuba hashize igihe kinini ntarigeze mbikubwira nari naravuze ukuntu tuzahura ngo tuganire mbe nakubwira ko kantu kuko kabayeho kandi mu kubaho ntabwo nigeze nkugambanira nyangira bihagazemo nk'umugabo ndavuga nti sinajya gutera igihugu gutya nkirangiza umwaka ku butegetsi bishobora kuzambera zwahama uyu mugabo mu kubibwira Alexandre Vokiki yifashe ku mutwe yumva biramucanze havuga uyu nguyu wa Hangar avuga ukuntu yagiye kugisha inama wa Abadage ababaza ati se ko aba Otan bari kumbwira ngo nihe igihugu cya Serbia noneho ngo Otan zaza kumfasha atari ko kandi nubwo bambwira gutera Serbia nta kintu mpfa nayo mu by'ukuri nta kintu mbona naba ngiye guhanganira nayo hanyuma Umudage agiye kumubwira arambwira ati ntuzizera abazungu ati ibyo bintu ntunabikore ntugegeze gushoza intambara ku gihugu cya Serbia mu gihe nta kibazo mufitanye ndetse byumve ati numviye cyane cyane Budage kuko ari umunyamuryango bwa Otan nahise mbyihorera ariko kuva icyo gihe nanjye batangiye kunyishiramo bambona nk'umuntu w'umugambanyi ati rero kugeza ubu nifuzaga kuba nakubwira ibintu byagiye bigupangirwaho kuva kera
byagiye bipangirwa ku gihugu cyawe kuva kera. Numvaga ntabohotse buruko twaganiraga, numvaga ntabohotse numva bashaka kuzakubwiza ukuri. Umugabo abamenye umuceri gutyo avuga ubugambanyi bwa Otan yatangiye ikora kera, ndetse ko ibi bintu byatangiye kera no mu gihe cya Cliton bari barimo babipangapanga kugira ngo barebe ukuntu bazagerageza kuzungurutsa imbunda iki gihugu cy'u Burusiya. Murabyumvise, reka noneho ujye mu yandi, Uwiteka abahezagire kandi mugumaho ngo muri ni touch mutagerageza kuhava. Nuhavuga sanga andi makuru yagucitse, ntundenganye, Uwiteka aguhezagire.